Kugira ngo winjire mu gipolisi cy'u Rwanda burya hari ibisabwa hanakunze gukurikizwaho amatangazo ahamagarira abifuza gukora aka kazi k'igipolisi. Aha benshi biyandikisha hirya no hino mu turere tuyemo. Nk'uko tubisobanurirwa na Commission of Police biyanishimiye Imana. Baba bavuze ibisabwa bagomba kuba bujuje, kuba hari imyaka bujuje, imyaka y'ubukure, cyane cyane imyaka bemera gukora akazi, kuba ari indakemwa mu mico no mu myifatire, kuba bafite ubuzima buzira umuze, kuba hari amashuri bize nk'amashuri y'imyaka itandatu yisumbuye y'amashuri, no gutsinda n'ibizamini byo kwinjira muri polisi. Bakabikoreshwa rero ibyo byose, bakabisuzuma, bakabatuma impapuro z'amashuri, bakabatwara kwa muganga bakabasuzuma, noneho bakaza guhitamo bakurikije umubare polisi yifuza nawo ujyanye na bajeti y'uwo mwaka iteganijwe. Byageraho bakazahurira ku turere bakabashyira mu modoka ya polisi bakabazana hano. Iyo bageze hano turongera tukabisuzuma tukareba koko niba nta wibeshye, nta n'uwabeshye, nta n'uwihishemo. Ni muri urwo rwego ushobora kugira gutya ukavumbura nk'umuntu wakoresheje irangamuntu itari ye, ukavumbura hagati aho urumva iyo bamaze kubemerera hacamo akanya kugira ngo baza igihe bemerewe n'igihe bazazira, tukongera tukabisuzuma, twarangiza tukabujuje ibyangombwa byose nk'uko biba byaratangajwe, tukahariho dutangirana gukora amahugurwa. Iyo amahugurwa atangiye rero, aya mahugurwa ari mu byiciro bitatu. Icyiciro cya mbere kibaha ubumenyi rusange bujyanye n'ibikorwa bya polisi cyangwa n'ibikorwa bya gisirikare, haba mu kubigisha ibijyanye no kurasa, drills, ibintu byinshi cyane na tactics bakaziga. Iyo ibyo yabiraje icyo cyiciro kimara amezi ane ku buryo cyarangiye mu kwa 12, bagatangira icyiciro cya kabiri. Icyiciro cya kabiri ariko ntiyaje no kuri icyo cyiciro cya kabiri. Icyiciro cya mbere biba ari ku field cyane, bajya ku field bakaba ariho bakorera cyane ibintu byose, bakaba ariho babikorera batajya mu ishuri. Mu cyiciro cya kabiri rero ibyo ku field biragabanuka, bakaza noneho mu ishuri bakiga amategeko, ubufasha bw'ibanze, inyigisho nk'uko nagenzi ivuga zose. Hanyuma icyo nacyo iyo bakirangije nacyo kimara amezi atatu. Iyo bakirangije duhita dutangira gutegura ikarasisi mu bunyi, nabyo ni ibintu bitwara umwanya. Ubundi byahagombye no gutwara amezi abiri, ariko kubera nta mwanya tuba dufite uhagije, ibi byatwaye ukwezi kurengaho gatoya. Ariko nanone muri icyo cyiciro cya gatatu bakagenda babona n'amasomo yo mu ishuri, bahabwa ibiganiro, bahabwa n'abayobozi baturutse mu nzego za leta no mu nzego nkuru za polisi, bakaza kubigisha, kubaha ibiganiro ku burere mboneragihugu. Ibyo byose rero iyo babirangije ubitsinze banakora n'ibizamini byinshi, bakagenda babikora buri cyiciro kigira ibizamini byacyo. Ababitsinze rero nibo baba mubona duhamagara, hakabaho uyu muhango Minisitiri w'Ubutabera ari n'intumwa nkuru ya Leta akabarahiza, bakarahira, bakabaha ipeti, bakaba barangije. Itariki ya kabiri Gicurasi nibwo amahugurwa y'abapolisi bato yashojwe. Uyu muhango witabiriwe n'abayobozi bakuru bahagarariye inzego zitandukanye. Mu gihe cy'amezi umunani bamaze hano, aba banyeshuri bize amasomo atandukanye azabafasha gutunganya imirimo bazashingwa ya gipolisi, harimo inshingano za polisi y'u Rwanda, gukoresha intwaro, ibikorwa bya gipolisi, amasomo atoza abapolisi discipline, imyitozo ngororamubiri, amategeko, kubungabunga umutekano mu gihugu no mu mahanga, ubufatanye bwa polisi n'abaturage, ubutabazi bw'ibanze. Bahawe kandi n'ibiganiro byerekeranye no gukunda igihugu, ndetse n'andi masomo
atandukanye ingirakamaro mu mirimo ya polisi y'igihugu byatanzwe n'abayobozi bakuru mu nzego za leta na polisi y'igihugu. Nyakubahwa mushyitsi mukuru, turabashimira abanyeshuri ku murava n'ubushake bagaragaje mu gihe cyose aya mahugurwa amaze. Turabizeza ko amasomo bahawe atandukanye ahagije kuba basohoza inshingano bahabwa muri polisi. Gusa nanone bakeneye gukomeza kwiga no kumenyerezwa umurimo. Kubera iyo mpamvu turasaba abayobozi b'imitwe na za unite zitandukanye muri polisi y'u Rwanda, aho aba bapolisi bazakorera, kubaba hafi no gukomeza kubigisha kugira ngo batazasubira inyuma, ahubwo bazarusheho kuba abapolisi b'abanyamwuga. Ndashimira abarimu bakoze umurimo utoroshye wo kwigisha aba banyeshuri, babakura aho bari bari nk'abasivile babahindura abapolisi, bakanabaha ubumenyi buzabafasha gutunganya inshingano zabo. Ndashimira kandi byimazeyo ubuyobozi bwa polisi y'u Rwanda ku nkunga budahwema guterera ishuri ndetse n'inama zihoraho mu rwego rwo kubifasha kwiyubaka no gusohoza neza inshingano bifite. Ibi bigatuma buri wese wigiye aha ahabwa ubumenyi bukenewe muri uyu mwuga wo gucunga umutekano w'abantu n'ibyabo. Muri uyu muhango habaye guhemba abitwaye neza mu masomo muri rusange. Nyakubahwa Minisitiri w'Ubutabera, Intumwa Nkuru ya Leta, akaba ari nawe ufite polisi mu nshingano, yahaye aba bapolisi ipeti rya Police Constable. Musinge Johnson, Minisitiri w'Ubutabera, Intumwa Nkuru ya Leta, ishingiye ku Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo muri 2003 ryavuguruwe muri 2015, ishingiye ku Iteka rya Perezida wa Repubulika rishyiraho sitati yihariye igenga abapolisi, cyane cyane mu ngingo yaryo ya 20, ishingiye ku mahugurwa musoje uyu munsi mukaba mwarujuje ibisabwa, mbahaye ipeti rya Police Constable muri Polisi y'u Rwanda, bikorewe igishari none kuwa Kabiri, Gicurasi 2017. Nyakubahwa Minisitiri mu ijambo rye yashimiye abapolisi kuba barashoje neza aya mahugurwa, akanakomeza agira ati: duhurijwe hano twitabiriye uyu muhango mwiza wo gusoza amahugurwa y'abapolisi bato. Iki ni igikorwa gikozwe ku nshuro ya kenshi. Uyu muhango ni ikimenyetso cy'ubushake bwa Guverinoma y'u Rwanda ndetse n'ubuyobozi bwa polisi y'igihugu bwo kubaka igipolisi cy'umwuga no kugeza polisi y'igihugu ku bushobozi bukenewe kugira ngo ishobore kurangiza neza inshingano zayo zikomeye zo kubumbatira amahoro n'umutekano w'abaturarwanda ndetse n'ibintu byabo hakurikijwe amategeko. Amahugurwa dusoza uyu munsi
amaze igihe kitari gito nkuko twabyumvise n'uyu muhango mwiboneye mwiza ugaragaramo ikinyamwuga byose birashimangira ko nta bunyamwuga bwagerwaho bitanyuze mu nyigisho nk'izo abangaba bahawe Polisi y'igihugu cyacu mu gihe gito imaze igiyeho imaze kugera ku rwego rushimishije mu kurangiza inshingano zayo kinyamwuga bikaba byaratumye ibyaha bigabanuka ku buryo bugaragara ntibigarukira mu gihugu gusa kuko polisi yacu yitabazwa n'umuryango w'abibumbye mu kugarura umutekano mu bihugu by'amahanga bifite ibibazo bitandukanye ni muri urwo rwego polisi y'igihugu ifite umubare utari muto w'abapolisi mu bihugu bitandukanye nka Sudan, Sudani y'Amajyepfo, Repubulika ya Central Africa, Haiti n'ahandi. Nimurangize muze rero mutange umusanzu wanyu muri ibyo bikorwa bihesha igihugu cyacu ishema. Muri gahunda zitandukanye dufitiye polisi y'igihugu harimo kuzamura ubumenyi bw'abapolisi kubashakira amahugurwa atandukanye mu gihugu imbere ndetse no mu mahanga kubafasha kubona ibikoresho bigezweho bikenewe mu kazi kabo ka buri munsi kugira ngo polisi ibashe gutanga serivisi zinogeye abanyarwanda abanyamahanga barutuyemo ndetse n'abarusura polisi y'igihugu igira uruhare rukomeye mu gushyira mu bikorwa gahunda za leta nko gufatanya n'abaturage mu kwicungira umutekano gukora umuganda rusange n'ibindi bikorwa bitandukanye bigamije iterambere ry'igihugu mva mu rugo naje mbona ari ibintu bitoroshe kuko amasomo twabonaga asa nk'aho azatugora ariko uko twagiye kubwagiye bucya bwira amasomo twagiye tuyihagararamo neza tugashyiramo imbaraga ukuntu nzakorana n'abaturage icya mbere nk'umupolisi usohotse ugiye hanze ni uko ngomba kwitwara neza hagaragaza discipline kuko aho ugiye umuntu agiye hanze nta discipline icya mbere ntacyo aba ari cyo tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo abanyarwanda dukomeze kubateza imbere ubutumwa nageza ku baturage muri rusange ni uko tugomba gukunda igihugu cyatubyaye cyane cyane mbwira urubyiruko rw'u Rwanda gushyiramo imbaraga bakirinda ibiyobyabwenge kuko nibyo bituma igihugu gishobora cyasubira inyuma bagaharanira kugira ngo igihugu cyacu gitere imbere abayobozi b'imitwe ya za polisi bazasanga ni ukubafasha bagakomeza bakababa hafi kugira ngo bakomeze kuba abapolisi b'ubunyamwuga hari n'ubutumwa minisitiri nabwo nari guheraho yatanze avuga ati bari mu nzego za leta ziri hano aba ni abapolisi banyu mubakire mubashyigikire mubafashe mu mirimo yabo ya buri munsi mubahe ubufatanye nk'ubwo musanzwe mutanga ibyo nabyo turabisaba ikindi turasaba abaturage nabo kubakira n'abana babo babakire neza bakorane nabo kandi bajye babakebura aho babonye bitagenda neza banabibwire n'ubuyobozi ahasigaye turizera ko twese dufatanije iki gihugu tuzakirinda murakoze kuba mwadukurikiye muri kino kiganiro mugire umugoroba mwiza naho ubutaha